bari ba aho bari bagiye gutura mu buhungiro bari bagi aho bari bagiye batuye mu buhungiro hose kwisi bari batuye eh ntabwo leta yigeze isubiza amasi nyuma iyo nini ngikomeye cyane ngwirebe nabubwaba aho bari batuye hari abakobwa n'abagore basize bateye inda ngo basubireyo bareba abana basize bateye ababyeyi basize bateye inda bareba abana basize babibye mu bantu ngo bazabatekerezeho babacyure bibere yaho barimo kurya bari mu miziki babayeho neza baguwe neza gusa ibyo ntibibaho umuntu ni umuntu umuntu ni umuntu umuntu ni mugari bashaka kumutererana kuri uyu mwana akazakura akazabasanga muzabukuru ntacyo bamumariye akabakorera iki oya icyo bazabyumvikanaho no witeka so aha bityo rero hari ikibazo kirage ry'amateka y'inkomoko y'abanyarwanda bose bagiye bavukira mu mahanga uhereye kubavukiye mu bihugu bihana bihana nabyo imbibi nibyakure byose hari nabana ba genocide hari nabana ba genocide yahitanye ababyeyi babo nabo ikibazo kikababera kirabareba nabo kirabareba kuko ntibazi inkomoko yabo ndetse n'inkomoko y'ababyeyi babo bombi eh ntibazi inkomoko y'ababyeyi babo bombi abo bana nabo baraho baragowe cyane nibigerageye cyo gufatiranga muntu barimwe ejo nava mu gihugu akagenda mu kindi gihugu bamufate nk'umwanzi w'igihugu kandi aribo bamwimye ibyangombwa kandi umwana atazi icyazira ibyo byose hatari n'umuntu bahumuriza nta muntu nabahumuriza usibye kumutoteza none iyo nicyo izingiro ry'ikandamiza abanyarwanda bahora bavuga amanywa n'amajoro abari imbere mu gihugu n'abari mu mahanga abandi babyumva bakavuga ngo abo banga igihugu ukunda igihugu apimishwa iyihe mashini uwanga igihugu bamupimisha iyihe mashini barebe ikibazo abantu bafite aho kureba ngo bareme inzitwazo zitabaho ziri munsi ya zero ishobora no kuba intandaro yo kurushaho kongera umunyu mu bibazo gusa twagiye murakoze mwese kandi bayobozi basubije abanyarwanda bose kandi mwese abayobozi basubize abanyarwanda bose ikibazo kumugaragaro basubize abanyarwanda bose ikibazo kumugaragaro bose babireba banabyumva maze twese tubyumve neza hamwe muri rusange bazavukira muri ayo mahanga n'abazavukira muri ayo mahanga hamwe n'abatoraguwe utirengagije n'ababyeyi n'ababyeyi baburiwe irengero abo nabo basize abana basize imiryango abapfuye babibaruka bataramenyekanaho inkomoko ari abana bahitana ababyeyi babo bavuka abo bana rero nabo inkomoko yabo ntibizwe urabona umumama ajya kubyara abugutana benshi bakajya kubyara batagira ibyangombwa twazisobanuye impamvu kuki babibimye batabigira nizo nkuta bagendaga bagongana nazo akabyara atagira icyangombwa niyo mpamvu usanga benshi ntibajya banipimisha kuko naba batera inda ntibabamenya so urumva abo bana baburaho babarizwa nibakura ntibazabona irangamuntu kuko ntazi se ntazi nyina ntafite inkomoko bazavuga ko atari umunyarwanda ubwo aho ngaho twabaruda nicyo kituzanye buri mwana wese tumwandike mu gihugu afata irangamuntu buri muturage wese kandi irangamuntu ku buntu kuko ni umwenegihugu kugira ngo icyo cyemezo nicyo cyangombwa kimurange neza
Iki ni icyemezo cy'abaruda. Iyi ni umukono sinyatire y'akataraboneka ya perezida Nyaperezida Barafinda Sekikubo Fred, umusaza ukuri munyapolitiki mwiza. Icyitonderwa cya mbere. Abo babyawe n'aba abo babyawe n'abavukiye n'abatuvuze n'abo tuvuze haruguru. N'abo tuvuze haruguraho bose bo mubaho bo mubabo mubabo bana munabafata kuruhe ruhande muri abo bana baruguru mubafata muruhe ruhande kuko nibo banzi b'igihugu cyangwa nabo n'abanyarwanda nimba tarabanzi b'igihugu kuki badahabwe ibyangombwa kucyagera ku kabindi bakamwima icyangombwa kucyagera kuri migration bakamwima risepase cya passport aho harimo ikibazo kuki aba bategetsi babibona bo ko bo tutarumva iki kibazo bagifite kuki kiba kuri rubanda gusa aho harimo fagetere uyu ni perezida nyaperezida waruda ndi mfubyi buri mumpereho noneho mutanga igisubizo nyacyo maze gifashe nabasigaye bose ku isi aho bari buri munyarwanda atuye yaba atuye hano ku isi cyangwa mu Rwanda cyangwa atuye ku isi hose bizamufashe. Icyitonderwa cya kabiri, twifuza igisubizo ku banyarwanda bose bafite bafite ikibazo cy'uko bavukiye mu mahanga anyuranye. Aba banyarwanda n'abana bavukiye mu mahanga anyuranye bose bakeneye igisubizo kirambye. Hano dushyiraho umukono wa perezida wa Ruda Barafinda Sekikubo Fred. Icyemezo cya Ruda kijyaho ikosora rijyaho. Ntabwo dushaka gufefeka ibintu. Tuzakuriraho imisoro kuzavumbura gari ya moshi, kuzavumbura uzazana gari ya moshi, birumvikana uzavumbura imodoka zigerekeranye butaje, uwo akurirwe imisoro n'amato birumvikana, nawe ageretse atwara abantu. Ibyo birumvikana kuzavumbura amagorofa menshi maremare cyane y'inyubako zidasanzwe iva nk'ino Nyarugunga ku gishanga cy'Imashaka tukayubaka tukayigeza za Kacyiru tugatuzamo abaturage bo mu turere dutatu aka Kicukiro aka Nyarugenge n'aka Gasabo ubutaka busigaye bwose tukabuhingaho tukongera ubutaka bwo guhingaho no korora ariko abaturage babe mu igorofa imwe ibumbiye hamwe iva hasi ku butaka igera ku kwezi. Iziri muri kave ni z'umushoramani, iziri hejuru, ariko iziri ku butaka zose zizaba ari za nyiri butaka. Nta kwimura gakondo, nta kwimura nyiri butaka. Na waba umushoramari ashingiye ku butaka bwe ashora ubutaka bwe, n'abandi nabo bashibe abashoramari bashingiye ku mitungo isanzwe nk'amafaranga. Birumvikana guhuza burungano tukabashingira kuhuza burungano tukabashingira biri mu nshingano zanje perezida Nyaperezida Barafinda Sekikubo Fred na First Lady Mukana Omari Louise tayari turahasesekaye gukuraho gereza zigasimburwa n'insimbura gifungo mu Rwanda hose bigomba kubahirizwa. Ruda irahasesekaye kwigira ku buntu amashuri abanza n'ayisumbuye kaminuza ikagabanyirizwa bose bakiga kuzamura umushahara wa mwarimu akaba ari uhembwa ya mbere abasirikare bakahembwa ya kabiri n'abaganga bagahembwa ya gatatu kubatsiriritse. U Rwanda ruzaryoha kuri bose muri byose kandi ibihe byose. Tugashyiraho umukono wa perezida Nyaperezida Barafinda Sekikubo Fred n'icyemezo cy'abaruda cyarumyeho ntabwo cyo kirumanga.
Aha, iyo ni inyandiko yindi twari tugezeho. Eh. Birumvikana niyo mpamvu tuza kwavuze tuze gushinga ishuri mpuzamahanga ry'intiti. Kugira ngo tujijure abanyarwanda. Abanyarwanda bashobore kujijuka. Turwanye uburezi, twimakaza uburezi. Bufite agaciro kakataraboneka kibihekane. Eh, ireme n'iremezo birumvikana ireme ry'akataraboneka mu burezi. Tubigisa zanshinga ibihumbi 20 mu bihe 28. Ubwo nibwo nari ntangiye gushinga ishuri mpuzamahanga hano. Kugira ngo ntoze abanyeshuri harabona toreje hirya hino. Eh, muri iri International Class for Intellectuals. Eh, ishuri mpuzamahanga ry'intiti. Is an excellent growing and developing school. Iri shuri rigiye kubaka kaminuza akataraboneka. Abanyafrika bose bazigamo n'abaturi isi bahindukire bajye baza bige ini watu Rwanda ruzaba ari umurwa mukuru wa Afrika birumvikana ibi bintu nabishize ahabona was founded in ishuri ICA by a SPAB founder kizigenza wakataraboneka popularly known as Barafinda Sekipo Fred, who is experienced in totaling and teaching people of all ages at 24/7 using modern technicalities of 21st century. The school was founded and started on 1 April 2001 by the above mentioned elite and esteemed Tota or Totara. ICI is operating at Kamashas Sabu County in Nyarugunga County, district of Chichichiro by then, but now is Chichichiro district within Kigali province. ICI's teachings and lessons are given within English language under 14 tenses. 9 additional tenses for the purpose of spoken and written. 4 pillars of English language with the first class translations. Mugasobanuye nafashe hasi no hejo nzabereka uko bazasemura ibintu byo kuri Yesu. Buri rurimi rwose hafi ndimi 45 nzabereka uko bazajya bazisobanura. ICI's first priorities are to teach, enlighten, widening education into citizens in learning, knowing, understanding technical know-how where Rwanda is heading to. Aho Rwanda rwerekeza. ICI is another industry cropping up eimure at fighting ignorance, literacy, poverty in people's heads and learn how to learn and earn cash and save it or and saving it. Also fight diseases, both seeable and unseeable, hidden ones within Rwandan society, even beyond the borderlines, so that the learned ones or the educated ones and the uneducated ones can get equal opportunities, chances, and positive changes in reading and writing, plus an up to date good reasoning, mostly that suits our country, Rwanda. Birumvikana, both persons educated and non-educated ones, ICI trains them in a better way of pronunciation in spoken, inclusive, high or alternative and quantitative within English and putting them in practice jointly, the tutor and students hand in hand with Zilias and have to know how to read and write in English language within a guarantee of 90 days to have achieved the targeted goals.
kambe mvuze hibyo bice to mention but a few ibitabo birahari byose twamaze kubyandika birumvikana nanditse ibitabo 200 kubwe iyo mpamvu ikomeye cyane bitandukanye by'ubuhanga nubwenge bwingeri zitandukanye nubumenyi n'ikorana buhanga nije wafashe mu nganzo birumvikana ni muri uru rwego rero tushaka kubikoresha dukoresha ubwo bumenyi tugangahure ubukungu economic new fluctuation is in the 21st century dihuzagurika bukungu dihari divutse muri iki kinyejana cya 2021 ndaje kugira ngo nkore ikosora mu bukungu ibihe byabayeho nubu urumva abasoresha ubu basoresha bakoresheje demand curve taxation system abakire batanga umusoro yanga umusoro iyanga umusoro muke deba kuva hano kuri o origin ni intangiriro ya buri kintu ariyo omega ugenda uzamuka mu bukire none wagera hano abatunze nka miliyoni 12 wazana gutya kakagonga hano mu misoreshereze reba batanga umusoro umwe kwijana musaza barafinda seki kuba Fred ndaze mbafindurira abantu babagabo muri yisi yarure none ugasanga abafite igishoro gitoya nka miliyoni 6 babandi bazatangira gusora bari munsi muri rudani tuzabasoresha kwitwa umusoreshwa muto mu Rwanda uzajya usora ariko ufite igishoro cya miliyoni 6 ariko noneho katurebe muri iyi system yawe ufite igishoro cya miliyoni 6 turebe ubwoko bw'imisoro asoreshwa karagenda kakagonga hampaka ni ngombwa akagonga asoro wa mbere wa kabiri wa gatatu wa kane wa gatanu wa gatandatu urumva taxes ni millions bakamutsa imisoro mu ma miliyoni na cya gishoro cye kikagendera mu minsi 90 umushinga ubuhombye yanahombye yanahombanye yavuyemo yagi nicyo cyahombesha abanyarwanda kubwiyo mpamvu ikomeye cyane abakire reba asoro umusoro umwe ibindi abafite inyubako hirya no hino akagenda akabibikamo akasorera bice ibindi bekabaho kandi bumvikanye n'abanyenganda nje umusaza barafinda seki kubo Fred ngiye kuzana ikoranabuhanga rizajya rihishura ubwo buhanga bwihisha abategetsi bariho buba makubakene bakaba aribo basoresha kandi aribo batagira munsi y'urugo batagira aho bakura hanyuma naba nabakire akakagaragaza icyobo njya kuzimu akakagaragaza icyobo njya bukire aho niho batanduka abakene bose baragowe abakene batanga imisoro itandatu ubwo ni hano mugiye babakire bo batanga umwe birumvikanye naho ngenzanye system yikosora niyo mpamvu ikosora yego nk'abantu bafite ama business atandukanye hano mu Rwanda yego hari abasora ipatante ingana n'ibihumbi 60 ushaka kuri sira hano kuri rimwe aha hari nabandi noneho batanga ipatante bagatanga umusoro ku nyungu bagatanga umusoro ubwo nuwa code nuwa wa gatatu ariko ibyo bigenda bigira igiciro n'ubundi cyo cy'amafaranga kuko babicisha ku mafaranga umuntu ufite amafaranga menshi no aho ntagutsiye muri yo vuga ntagutsiye muri uvuga ibyo byose bigira ingaruka ku mwana w'umunyarwanda muto ahagura bombi muhenze na biswi muhenze kandi ari we mukene utagira munsi y'urugo ntibamuvuze ku buntu kandi ari we mukene utagira n'igishoro urumva wa mwana bimugiraho ingaruka babakire baba bashaka kukurya ni ukuvuga twe tuzanye ikosora hano niryo nashaka kukwereka bishatse kuvuga ko abakire uko iyo misoro ijyaho utanga TVA agatanga n'umusoro n'ipatante umusoro ku nyungu umusoro ku bukode umusoro ku butaka n'ukuvuga ngo kugira ngo wamukire abone ya mafaranga yose atangwa n'umutoya kuko igiciro kiba cyazamutse aho ndajya ngo asobanure uhumvikanishe neza birumvikana bari abakire bafite amasezerano abanyenganda nabo bashoramari babakire hamwe na leta kurira abaturage rubanda rwa giseseka mu mibare bababona misoko kuba abaturage ari isoko ryabo bwite nkuko babona amamodoka yabo n'amazu yabo n'inganda zabo niko babona abaturage
bababona nka hari mitungo yabo bwite bifatiye munyago ari ku mutungo munini kizigenza nyiri bayazana ibari leta aho nge rero nze kuza nk'umureta mukuru umukuru wa leta nzani kosora riteye ritya iri kosora rero nzanye guhera ku ntangiriro kuri arufa hano origin urawe nubu nubwoko ni igishoro cy'ama miliyoni none hano ure iki ni igishoro nubundi ariko hano ni imisoro none ufite munsi ya igishoro cya miliyoni 6 ntituzajya tumusoresha birumvikana niyo mpamvu ubona nta mibari hari guhera kuri miliyoni 6 nibwo bazasora rimwe yazamura miliyoni 7 akasora kuri kabiri yazamuka mu gishoro cyazamuka gasora kuri gatatu yazamuka ku 8 miliyoni 8 cya 80 akazamuka birumvikana miliyoni 9 zazamuka n'imisoro ikazamuka igishoro kizamuka kuri miliyoni 10 n'igishoro n'imisoro izamuka yazamuka muri miliyoni 120 n'imisoro ikazamuka iyi ni ruda taxing system tuzanye supply curve taxation system iniyo kosora nzanye rero naho demand system yimisoreshereze bakoresha iyi mwarimu mpuzamahanga ndayanze ikosora niri imisoreshereze n'imisorere misha mu banyarwanda abanya East Africa n'abanyafrika n'isi yose kuko urwana nshaka rubumurwa mukuru wa Afrika murakoze cyane kubwiyongera twakomeje noneho ibitabo byarangiye se aha hano ibitabo ntabwo byarangiye ibyo byose tukiraho hari kigomba kwitabwaho abaturage bose bagomba kujya kushinganisha business bagomba gukora zose abanimba bagomba gukora business bakazishinganisha nabo bakishinganisha muri byose ubwo nikosora tuzanye nkanje barafinda Sekubo Fred umusaza ukuri urabona ko twe tuba dufite n'amasezerano nibigo bitandukanye contract d'assurance hirya hino ntumubona umusaza barafinda Sekubo Fred urazumva izinama policies urabona ko buri muntu wese yaba umwana wacu agomba kuba mu bwishingizi n'abantu bagomba kuba mu bwishingizi ariko ubwishingizi bwungukira umuntu atari ubwishingizi bukusanya amafaranga bakajya kuyibyarizamo umusaruro aba banyiri kwishinganisha nibyo bashinganishe bita rimukunguka tushaka iyi mishinga yose abaturage bajye baguramo imigabane ribisoko ry'imari n'imigabane ku buri muntu wese cya bibina gura byose agurisha byose n'abana bato bose bajye bavuka bafite ubwishingizi imbere mu gihugu no mu karere ka East African Community na African issues urumva nimba hano buri mwana wese ari mu bwishingizi birumvikana twese umuryango wose narashoboye kuwushinganisha birumvikana abo bibaza barafinda ni muntu ki ngo ntasobanukiwe ahubwo basobanukirwe guhera uyu munsi birumvikana ni muri urwo rwego twe buri kintu cyose tugiye kugishira mu bwishingizi kandi byaba buri kimwe kishobore kurengerwa buri muntu wese ashobore kwitabwaho n'imishinga yose yitabweho biriya byo bajya kuburana ibiki n'ibiki twe turaje tubereke isoko ry'imari n'imigabane buri kimwe cyose haba mu nganda haba mu myubakira amazu agezweho y'ubucuruzi ubukerarugendo haba hari mipaka tugiye kuhubaka imijyi ikomeye cyane amagorofa maremare agera ku kweza kure ba mukerarugendo bo hafi n'abakure imipaka yamaraga abaturage none ribisoko rigitsumbi cy'ubukungu GDP y'igihugu izamuke hanyuma BNR ibika ibyo igize ihoneke ingengo y'imari y'igihugu ya buri ngaruka mwaka kubw'iyo mpamvu ikomeye cyane ubwishingizi ni ngombwa mukungoma ya barafinda Sekubo Fred ibyo ni lazima ubwa akombaye mvuzeho gake ariko twe buri kimwe cyose turasobanutse turanasobanukiwe ku buryo nanone tukiri kuri ibyo hagomba kuba icyo bita Schumann orderliness of Ruda ni gahunda nziza ya Ruda yakiremwa muntu kure lifugiro
amategeko agomba kugenga impunzi ntizihutazwe and human rights law n'amategeko mpuzamahanga yakiremwa muntu agomba kubahirizwa nk'uko nababwiye ko ndi umunyamategeko nta muntu ugomba guhutazwa kirazira kikazererezwa yaba impunzi igomba gusigasirwa hiri hose haba mu Rwanda East Africa na Africa n'isi yose USA 2 babyumve United States of Africa 2 Leta Zunze Ubumwe za Afrika ni international humanitarian law itegeko mpuzamahanga rirengera risigasira uburenganzira bwa kiremwamuntu laws governing diplomatic relations amategeko mpuzamahanga agiye gusigasira abadiplomati bahagarariye ibihugu byabo mu Rwanda n'abanyarwanda bahagarariye u Rwanda mu bubanyi n'amahanga icyo gisobanuke neza kabiri laws governing economic relations itegeko mpuzamahanga rigiye gusigasira ubukungu n'imihahirane mu gihugu n'ibindi bihugu ku rwego mpuzamahanga aya mategeko yose aze kurengera ubukungu bw'akarere ubusumbane buveho tushinge Leta Zunze Ubumwe za Afrika USA 2 hanyuma u Rwanda rubumurwa mukuru wa Afrika bibu buryohe bwe bihekane Afrika nayo nyigira umurwa mukuru w'isi bisobanuke gatatu laws governing the peaceful settlements of conflicts itegeko mpuzamahanga rigiye ry'amahoro rigiye gukemura amakimbirane yose tushaka umuti dukora umuti aba makimbirane yahahoze ibihugu byabindi barasanaga bapfa imipaka imbibi ibyo byose turaje tubikureho ibyo ntibizongera kuba bizaba ari amateka laws governing international organizations amategeko mpuzamahanga agiye kugenga iyi miryango yose mpuzamahanga tuyere ku buryo bushasha bw'imikorere n'imikoranire n'imyuzuzanye myuzuzanyirize y'imishinga itandukanye ibyo byose turaje tubishyire mu buryo big nb kitonderwa gikomeye cyane 3